Jewe Muhire Pierre maze kumva icyo amategeko Jewe Muhire Pierre maze kumva icyo amategeko ategeka abashakanye nemeye nta gahato ko abashyingiranwe nemeye nta gahato ko wowe Mukamana Marie Jose umbera umugore tukazabana nk'uko twabyumvikanye Pierre ushobora gusoma ibyanditse aho ngaho tukazabana nk'uko twabyemeye monsieur tumuhe ituze Jewe Muhire Pierre maze kumva icy'amategeko ategeka abashyingiranwe nemeye nta gahato ko wowe Mukamana Marie Jose umbera umugore tukazabana nk'uko twabyemeranyijwe kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya urasubiramo ntabwo nsubiramo soma ibyanditse aho neza kuko birahari n'indahiro Hirya no hino mu mirenge itandukanye mu gihugu umunsi wo kuwa kane ufatwa nk'umunsi rusange wo gusezeranya imiryango ishaka kubana mu buryo bwemewe n'amategeko mbere yo gusezerana abagiye kubana byemewe n'amategeko babanza guhabwa inyigisho ku mubano ibikubiye mu itegeko rigenga umuryango bakarebera hamwe uburenganzira bw'abazabakomokaho n'inshingano bafiteho ibyo bagomba kuba bujuje n'ibindi birimo ibishingiye ku mitungo Indahiro yo gushyingiranwa ikorwa usezerana afashe ku birango by'igihugu agakora indahiro. Iyi ndahiro buri wese abagomba kuyisoma kwimeze ikabigira iti njyewe runaka maze kumva icy'amategeko ategeka abashyingiranwe nemeye nta gato ko wowe runaka umbera umugore cyangwa umugabo bitewe n'usezerana tukabana uko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Iyi ndahiro y'ishyingirwa yaseswa ku mpamvu ebyiri zikurikira. Hari impamvu y'urupfu rw'umwe mu bashyingiranwe ndetse no gutana burundu kw'abashyingiranwe. Umugabo wapfushije umugore ashobora guhita ashyingiranwa umugore agipfa gusa umugore wapfushije umugabo ategereza iminsi 300 ibarwa guhera igihe umugabo yapfiriye impamvu y'ibi nuko hateganywa ko byabaho ko umugabo yapfa asize ateye umugore inda iyi minsi 300 ihwanye n'amezi 9 umugore amara atwite mu gihe umugore ashatse gusezerana n'undi mugabo mbere y'iyi minsi 300 umuganga wemewe na leta aramupima akemeza ko adatwite hanyuma agahabwa uburenganzira bwo kongera gushyingirwa bidasabye gutegereza iminsi 300 kabone naho wapfushije uwo bashyingiranwe yakongera agashyingirwa n'undi mugabo cyangwa undi mugore abafite inshingano zo kwita ku bana yabyaranye n'uwo bari barashyingiranwe witabye Imana ishyingirwa kandi ryaseswa kubera gutandukana burundu kw'abashakanye aho ku gutandukana burundu kwaterwa n'imwe mu mpamvu zikurikira Hari ubusambanyi bufite ibimenyetso guturugo mu gihe cy'amezi 6 akurikirana igihano cy'icyaha gisebeje hari kandi kwanga gutanga ibyo gutunga urugo hari uguhoza mugenzi wawe ku nkeke ihoterwa rishingiye ku gitsina kuba bashyingiranwe bamara nibura imyaka 2 batabana ku bushake bwabo ndetse no kutabana birenze amezi 12 akurikirana uhereye igihe basezeraniye uku kutabana kukaba nta mpamvu zifite ishingiro zibitera ubutane buraburanirwa hanyuma bukemezwa n'urukiko Raporo y'ibikorwa by'umucamanza wa 2021-2022 igaragaza ko ikibazo kiganje kuruta ibindi mu manza mbonezamubano ari ugutandukana burundu hagati y'abashakanye iyi raporo ikabigaragaza imanza zirenga 300,000 iyi raporo inagaragaza ko 80% by'ingo zasenyutse zari zitaramara imyaka 15 mu mpamvu zivugwa zaba zitera gutandukana imitungo iza ku isonga kuko hari abavuga ko hari abiyemeza kurushinga hakama abashishikazwa no kubanza gutera akajisho ku mitungo yo bagiye kubana nyuma y'iminsi mike bagasaba gatanya kuko itegeko ribemerera kugabana imitungo ku kigero cya 50% kuri buri wese iyo bavanze imitungo ku buryo busesuye